Nana. Oh, yes ashimwe. Roneza. Mwaho neza Nana. Primi. Namahoro biragenda yes ashimwe. Ko twaburanye cyane. Yaciye imyaka myinshi nyine abantu baragenda bakajya mu nzira zabo n'abandi bakajya mu zindi. Bivuze ngo ishuri rirangiye n'ubuzima bwose twabanyemo baburanye. Bisa nkaho byarangiye to. Wongeye muri iyi minsi ndi gukanira hano ku rusengero rwa hirya. Uvuye mu masengesho. Yavuye mu masengesho tumaze iminsi 3. Iminsi yose sigaye imara ku masengesho cyane. Ega turi mu bihe bya nyuma tugomba gukorera Imana bishoboka. Tukorera ko byazakunda twazabona ijuru. Kandi burya Bibiliya iravuga ngo n'umugisha w'ibyiza tuzahabwa. Rero njye nanjye nsigaye nuri hano ruguru ko turamuka. Do, nanjye ni mu nzira zimwe gutya. None sande makuru. Biraho nyine ndacyari umushomeri ntabwo nabona akazi. Gusa ariko Imana ihora ibinsezeranye bari mbwira ngo nzaguhindura amateka. Nanjye ntegereje ikimana yamuze. Ubu imyaka yose tumaze twe dukora nta kazi na kamwe ufite. Nyine uretse ibiraka bya hato na hato. Mbona nka rimwe mu kwezi. Ahubwo se undi ukabonye akazi wajya ubona umwanya wo kukajyamo. Cyane agakora. Amasengesho. Rero ushobora no kwiyiriza uri mu kazi bigakunda cyangwa ugasenga muri weekend ntabwo uri ukuntu bifatanye. Ahubwo se wowe bite ko mbona usa neza cyane. Usigaye akorera. Ngende gukorera mu munsi. Hari kampani nkora kandi nanjye nyihagarariye. Byanze kunda nagomba gusa. Kuri Imana ishimwe yarabikoze. None se ubu nta kintu ndi wenyine aho gusenga aho ngaho muri kampani mwazaribye ukuntu mwazari. Urabizi ko nari umuhanga. Kandi nditonda. Wenda nuko nta experience mfite nguyu yo hanze ariko ndabizi ko ahubwo ndakubonye ni ukuntu uri umuhanga shaho. Ukunda no kwiga. Mbona rero bizaca mu mbere. Nanjye nari nzi ko ari njye uzaza ndi mu ba mbere guhita mbona akazi ariko nageze hanze mbona biratandukanye. None use ngiye kuguha contact zanjye. Yego. Ntacyo uzamufasha nzareba aho nagushyira. Ahubwo pe akira mfasha uzishyiremo. No kuri Nana urakoze pe. Nibaza gano nzakura akazi. Ariko buryo Imana igira inzira nyinshi pe. Uyu nguyu nayo wasanga ari inzira yayo. Nta kintu na kimwe reka nakwiyama. Kuri urakoze. Kwanze ningera mu rugo ndahita nkuhamagara. Utarabona akazi kugeza iyi saha. Nyine byarabaye Imana yari itegereje ko duhura ino saha. Nimugoroba nka saa 12 uze kuza kundeba basi. Ndabona navuye kuri banki ndi kunakwa amafaranga make. Yego n'akazi se twata tubivugana. Tuvugana n'iby'akazi akuze urumva nyine ukeneye ibintu byinshi nawe ntabwo wajya mu kazi. Kuri pe. Ukimeze gutyo. Reka ngende nibura nitera amazi ndahita nkusanga ndakuvugisha undangire mu rugo neza. Nta kibazo. Sawa rero ko. Bye. Mane go mugisha. Yego nta kibazo. No kuri pe. Wow, Nana. Rwego. Tuyano hano. Yego niho none. Nakuri ni heza pe. Nusu habonye nyine. Yego mabanje nyine bitasaba. Nakuri pe Imana ishimwe kubw'ibi ngibi byose. Ibi nibyo ni imirimo y'Imana. Yego. Cyose ni Imana yabikoze. Imana yarabikoze pe. Ariko nanjye mfite icyizere gikomeye cyane. Akazi kurumva ngiye gushakisha ukuntu wakwinjira muri kampani yawe. Ni ukuri mfasha pe nibura nanjye nzimuke mve muri ghetto ndimo ngira andi ahantu najye kuba. Yewe ntugire ikibazo biragakoza. Birakunda? Yego. Nakuri nanjye iki kintu cyatumye nza wari wambwiye ngo nze kuza nimugoroba. Yego. Nyine ahubwo nyine mbabarire kuri uriya mugoroba ntabwo nabonye ukuntu nza naragiye muri repetition. We nta kibazo. Kungu pe navuze ntabwo nakwinjira kuri uyu munsi nageze. Okay. Ahubwo sinacyo ndi bufate. Aya, ikintu cya mbere ucyanzanye ni akazi. Wenda n'ibindi byaza kuza. Ndajya mumenyesha ko bigendanye n'akazi byo nta kibazo cyane rwose. Akazi gusa se ahubwo ariko ushaka. Ntabwo nzakora interview, ntabwo nzaza gukora ikizamini cyo kwandika. Oya. Ndabizi ko ushoboye rwenya nawe twariganye. Turaziranye. Nzi ku buryo wahituma akazi gutyo direct nta kintu urebeyeho. Nta bintu byinshi rwose. Nukuri pe reka nze ndahita mpamagara mukecuru mubwire ko bigiye gukemuka ibibazo byose twari dufite mu rugo. Shabibaza ko bikemutse ubu ngubu. Imana isubiriza igihe yari yarabimbwiye. Hano hari champagne, hari wine,
oya cyakora wenda nk'icyayi iki okay cyangwa amazi cyangwa agafanta gato kagana icyayi cyaba mu gitondo gusa fanta kandi nta hantu nta fanta ijya kandi agafanta gato byakunda oya nise nawe urabizi ntabwo nyanywa inzoga Rwego hari kondisiyo imwe rero kujya mu kazi nta kibazo ngeze ntunzi njye mba ndi tayari rwose ikintu cyatuma mbona akazi cyose nagikora n'ikintu ntubyibuka muri segonderi ikintu cyose nasabwaga kugira ngo mbone amanota naragikoraga nkarara inayiti nkagira gute byose hano amanota narayabonye ariko akazi ko ntikaraboneka icyo ushaka cyose uragiharanira nibyo ngiye kugusaba rero ntabwo ndatekereza atari ibintu bigoye nta kibazo njye mbwira ahubwo se mana yanjye nibagiwe no kuzana impapuro uzi ikintu nshaka se ndashaka ko tujyana mu cyumba gukora iki na nawe nasumva napfa kuguha akazi gutyo gusa ngomba gutestinga ndebe ko akazi kose uzajya ugashobora kandi aho umuntu umushaka akazi bari buguhembe nzajya nanjye ngira ayandi ntongereraho nk'umuntu umaze igihe kinini udafite akazi mu cyumba se ni ugusasa oya njye mbona siza nshashe oya si mu cyumba ok nese ntabwo ibyo nabikorera mu cyumba nabikorera ahangaha oya ntabwo byakunda gato mbwira nyine mbikorera ive ndashaka nanjye ko nshimisha nk'umuntu urangiye akazi kandi akazi keza bakanaguha kontra imeze neza urumva ntabwo bishoboka uvuze ntabwo bishoboka nose nawe umeze nk'abandi najyaga mbyumva ku bakobwa gusa ko ariho nana ive uri kunsaba ruswa ive ntabwo nari nzi kuri igicucu uri inzererezi bingana gutya niyo mpamvu utagerana utazigerana n'akabona oya come on ni ibintu byoroshye kubera ko ubonye ko nta mafaranga mfite kuba naguha uri kunya ku mubiri wanjye I have a condom nta kintu umubiri wanjye ndawukoraho nana rwose ok basi reka nkwereke ntunyumvire ubusa reka umushahara wanjye nzawuguhe w'ukwezi kwa mbere ariko nibura akazi nkabone tutagombye kujya mu cyumba ntabwo bishoboka icyo nshaka kandi urabizi ko kuva na kera nagukundaga oya wenda wankundaga ko nari umuhanga mu ishuri ariko ubu ngubu nana ntabwo bishoboka oya mfite amafaranga menshi ngiye kuguhereza ndaguhereza n'akazi ntutanagashaka ntudashaka akazi kanjye karankorera nzakurangira n'akandi keza cyangwa ngo amafaranga ukore bizinesi nana ntabwo nasambana rya Yesu abo ni abadayimoni ibyo ni ibitero bya satani basirimu nibirangira uno munsi nurangira iganana Bibiliya iravuga ngo mukiranuke ku gato na kanini byaba rimwe byaba gatanu ntabwo bikora kuko icyaha cyo gusambana ntabwo nshobora kubikora ndajya mumenyesha kuri mu nzu yanjye kandi already umuntu amaze gufunga sibonana wambabariye ko sibyo ndakwinginze mbabarira so uraza tugende cyangwa oya ndakwibabarira nana sibyo ntabwo nacumura pe reba naraye mu masengesho none ubu nze gukora icyaha nta nubwo natuma unananyumvira n'ubusa wambabariye nana ndakwinginze n'ukuri wikumvira satani wasumvira imana umunsi umwe nakubwiye ngo ntabwo ibyo muri kumbwira biri buze kuza gukunda wambabariye ko bwanyuma ive injiramo aramucunga oya basi ndavuze ngo injiramo aramucunga oya nana wambabariye warangije kunyumva ntabwo ndi butuma usohoka amanga basi gira impuhwe sibyo mbabarira nana mbabarira ibyo bikora byose rega harafunze ngagenda ufungure urandeberara fata hano wanzerereza uhita ugenda mu cyangwa ubura ahangaha sinzongeye kukubona mu maso yanjye urakoze nana fata inzira ugenda se nyine uzakizwe imana iguhe umugisha ni nka ziriya nzererezi barazisize mu buzima bwanjye gute ko nanjye ndi igicucu nawe njya ntabwo mbya mu mutwe
Dave ntabwo wakumva nyine ukuntu bimeze pe. Ese ufite ikihe kibazo gitumye sikumamagaye kuri telefone wendaga kuyimena? Ako nyine njye nsigaye nibaza kuki abantu batabona ko turi mu minsi ya nyuma ngo bayoboke bahindukire bakurikira Imana. Gusa iminsi ya nyuma umuntu ayibara akurikije ihe kalendari. Yego byarahanuwe ngo mu minsi ya nyuma hazaza ibiza, hazaza abantu bakora ibiteye isoni. Utangiye kunzanira bwa buvuga butumwa bwawe. Ntumbwire ko ari cyo kiye cyatumye ntera stress uvuga ngo tubonane wagira ngo twumubwiye ngo ejo ukababaro nkagira ngare. Ntabwo byari gushoboka. Basi wenda ko mufata nk'inshuti yanjye nagira nkubwire ibi isanganye rimbayeho nibura nazo kumfasha gusenga turi ukuntu twazayoboka Imana pe. Nise bikugendekeye gute none? Dore ejo bundi nahuye n'umukobwa twiganye arambwira ngo asigare yicara ahantu ngo azamfasha no kubona akazi. Yego. Arambwira ko ngo nzajye mu rugo mushyire document ngo tubiganireho. Simpageze ibintu mbonye ni ibintu byangwa n'amaso y'Uwiteka. Uretse Imana gusa nta kindi kintu yariye. Ubonye shitani. Nabonaga ndi nko mwindiriye y'abadayimoni. Ese kuri kunsobanurira yaguhama atangiye gupura mu mpira mbona atangiye kunkorakora bita mbona no gusambanye gusa nta kindi. Kugira ngo ngiye mbona akazi byasaba ko ngo tubanza kuryamana. Mu byukuri nyine najyaga mbyumva nkumva ni iby'abakobwa gusa none no ku bahungu byagezeho. Ntacyo bwicyo ari cyo kirimo kuntungura. None se umukorera icyo yashakaga? Ako Dave nawe nanjye sinangiye iki? Nawe nizeraga si ibintu bisanzwe sibyo? Oya. Kandi wowe ushobora ndakuzi kwanza ndakuzi. Turaziranye ivi we. Ushobora no kuba uri murabigira ibintu bya hatari gutyo ari ibintu byari biri simple okay. Yakwegereye ubu urabibona ko wenda ashaka kumukora sexy ariko ntago ngaho nyine ibaza. Aguze ko no muri mu mategeko 10 y'Imana haravuga ngo ntugasambane. Noneho byo Imana yarabifashe bishyira ahagaragara. Hari ibintu wenda bibero guca ku ruhande ariko byo yarabimentioninze avuga ngo ntugasambane, ntukibe, ntukice. Ese none njye gukora akazi nabanje kugasambanira. Umukobwa ari mwiza se? Ni mwiza rero none nawe uri umukobwa mwiza mu kigo twiga. Se niba ari mwiza iyo ukoresha agakingirizo ukirinda ukamukorera ibyo ashaka akazi ukakabona. Ase ubukene uri murabuyobeye wowe. Ako Dave inama nge ntakugira niyo kujya kubikora gutyo utiproteje. Ariko igihe cyose wiproteje nese reba ubukene umaze igihe urimo. Reba imyaka yose umaze ugenda udepoza byanga. None murambwira ngo umuntu yarakubwiye ngo guhereza akazi ukavuga ngo urirukanse ngo ni inzira y'abadayimoni. Yambwiza ukuri wowe wajya gusambana kugira ngo uzabone akazi. Nese ubwo ako kazi waza gukora gute? Uwo mukobwa mwari musanzwe muziranye. Sibyo ntabwo mwari muhuye mu nzira nyine ngo wenda bibaro abari indaya. None se ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe kubajama ni ibintu bisanzwe cyane guhura n'umuntu mwari musanzwe muziranye kera imibiri ikaba yabatenguha mukaba mwakwiranje. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ikosa utakora ni ukubikora utiproteje. Akose Dave koko. None se koko iki ibyo ndi kukubwira ntabwo ari byo. Dave ndumva birenze. Akazi wari ugakeneye ahubwo inama nakugira ariko mfite isezerano ry'Imana yuko izampindurira amateka nuko ibihe byanjye bizagera ngo bikaba byiza. Wenda ubwo byari bigiye kuba byiza. Ase bigaca mu gukora ibyaha. Asubwo nk'uwo mukobwa yari amaze nk'amezi nk'angaha asenga kugira ngo babone umusore nkawe amukemurira ikibazo ukaba wagezeho gutyo ugasohoka ku munsi w'imperuka uko ugasanga ubwo Imana irimo irakubaza ngo kubera icyo uramwana wamutereranye. Oya. Iki kintu ntabwo gishoboka ntabwo Imana yagikora. Ntabwo ariko Imana ikora Dave. Ngi nasomye ijambo ry'Imana nakurikiye abakozi b'Imana ntabwo ari uko nk'uko Imana ikora. Ibisubizo byawe biza bigaragara ntabwo erega baravuga ngo inzira z'Imana zingana nk'imyanya ya supernet wenda naho ngaho harimo umwanya inzira imwe. Dave ntabwo turi kubyumva kimwe pe. Okay ntitubyumve kimwe nta kibazo ko hari ngewe hari nawe ko buri wese abagira uburyo akontorora ubuzima bwe sibyo. Nubishaka uzaguma mu bushomeri ariko inama nakugira subirayo ubwira uwo mukobwa ngo nari nibeshye. Subirayo umusabe imbabazi. Nyine ngende dusambane. Kugira ngo mbone akazi. Sinkubwiye ngo ugende usambane nawe. Sibyo.
wegenda umubwire ko wari wibeshye numvisha uwo mukobwa ari umusirimu azi buri kimwe ubwo aramenya ibindi akora ni yakubwira ngo muryamane yakubwira gute ariko mwereke ko ibyo ukoze wibeshye kuko naho muzahurira azajya kubona nk'ikibwa ahubwo reka nkwereke wasohotse mu nzu y'umukobwa wiruka nta kuntu twafata nk'amasengesho y'iminsi 3 cyangwa wenda dufata umunsi umwe wo kwiyiriza dusenge kugira ngo twirukane n'abadayimoni bari kutugendamo kuko ibi ni ibigeragezo byo kudukurikira ive wegenda usenge sikuntangaje abandi batipe birirwa bahinga ku matelefone barimo gushaka abana beza newe umwana araje urambwiye ngo ni mwiza aje azanye n'akazi none murambwira ngo usohotse mu nzu wiruka ahubwo ive ndabona amasaha ageze ihangana ugende girlfriend wanjye agiye kuza kunsura ashize igihe kinini ashize ibyumweru 2 duherukana mu kwezi gushize so ihangana ugende rero agiye kugira hano kandi aramutse agusanze hano wasanga atangiye kwifatafata nawe urabaza abakobwa ubwo nawe ugiye gukora ibyaha de cyo gukora ibyaha nawe guhura na sheri wanjye n'icyaha okay ihangana ugende ibinini kuri telefone asuri komera kuri nasinga ariko nta kibazo sawa mugiriye byiza gusa wirinde singe namara ukwezi ndi muhire singo wibuke gusenga nta kibazo ndabyibuka sawa ariko nawe wibuke kusaba imbabazi uwo mukobwa cyambere n'Imana ko wicara nzi utari wambwiye ngo nzi nayo ndavuga reka nzi hano banze fata akayaga sawa muzi neza se ko ndeba mu kanya nabonaga unaniwe byataye ntananirwa se ntabwo nari mvuye mu kazi waruvuye mu kazi gakomeye se cyane okay bebe wakoze kuza nyine uyu munsi wakoze kumarana umwanya nanjye ikindi was perfect uzi kuri kunshimira nkaho nyine ego ari ibintu bya danje nagushimire regare buriyo wabonye bawanyemeje kandi ngiye umuntu anyemeje ndemera ego impamvu rero mba ngomba kugushimira nakwereka nyine ko ibyo wakoze mba nabibonye nyine ko hari mu bwitange bwinshi sha nawe wakoze ariko ko kugira ngo ushimishe umuntu buriya biba byasabye imbaraga ndabizi ntabwo byabura ariko ntabwo ari ku ruhande rwanjye gusa nawe kandi ahubwo se wakoze uzagaruka ryari ko ngubu ngiye kujya ngukumbura buri munsi sha so kubivugana se tuvugana kuvugana gusa se ndavuga like nk'ubu ngubu nari maze iminsi nkubwira uzundebe hashira igihe kinini so ndagira ngo nibura amenye niba ntabwo neza nkubwira ngo uzundebe uzajya uhita utanindiriye kuba shaka nyine nzajya mba mfite akanya nzajya nza ntugire ikibazo ariko nzajya nza tu yego by the way nabikunze byari byiza nyine nanjye nishimye kandi ntacyo nishimye so uri kubibona ndi kubibona nyine nanjye niyo mpamvu mubwiye ngo ko mbona uvuye mu cyumba wahindutse nabibonaga nyine ko wari unaniwe none ugarutse hano mbona freshere zose nyine wabaye mushyashya umuntu nyine aba yiteye dufreshere atashye yego reka ngo usigire nsigira nande none ubundi bigusaba kujya muri miruwari ariko hano ko kizobyishye tugira neza gutya cyangwa bwizoe nawe ndagusize siko wagira ngo byose bingiye ahubwo n'ubundi ni wowe bigiye ubu ndagenda mu nzira ameze gutya tworoshye nyine sibyo byiza se hano yagasana wabaye sireyigabo baragira ngo nawe mbaye sireyigabo wa mugani wawe so nizere ko rero wenda next week tugomba kuba turi kumwe sha tuzahura nari bebe nyine tugiye kutuba turi kumwe gutya ku cyumweru abari sawa kuzajya tukanateka urabona uyu munsi waje ntitwabona n'umwanya wo guteka sha ibyo ngibyo nta byadanje tu naza nari yego
ariko uzi ko uri mu mubare w'abantu turambanye reba iminsi 3 tumaranye ubu nyine twarambanye ngewe turi mu bantu turambanye kabisa niyo mpamvu rero kuza ntago nabyanga okay mubaye ikize okay turarambanye ko mbona byakuvanze se nyine ako kantu ko kurambana iminsi 3 ubwo mba ngatekereje ariko wabona ntajyaga nkundana ariho ubu wa mbere dukundanye ariyo mpamvu numva ko twarambanye cyangwa narakundanye na benshi twahita dushwa nizeye ko atari benshi sheri aya nawe none baravuga ngo umukobwa wakundanye n'abahungu benshi nyine kumukontorora ntabwo biba byoroshye tu kubera se ariko njye ntabwo ari gutyo nizera ahubwo nizera ko umukobwa wakundanye n'abahungu benshi afite experience mu rukundo ntabwo akugora sha byadanje ahubwo buntu wowe wanjye really bo nizere ko uyu munsi rero uri bugende nka 12:00 za mugoroba sha hapa ahubwo kanaye ndatashye nese nabikubwiye nzi ko turi busubire mu cyumba wenda rimwe wapi nzagaruka okay nakundi gusa nyine n'ubundi ndacyagukumbuye ntago merekeza sawa bivuze ko ngukumbuye ukicaye hano none ugenda biramira gute sha nzagaruka pe ntugire ikibazo sibyo okay nta kibazo reka tugende ngo yerekeze haguruka nyine sho waramutse bize neza se kutigeze umbwira ko urije hano se sha nyine bibaye ngombwa ko nza mu gitondo nta nubwo byari ngombwa ko mubwira nuko numvaga ko ndi bugusange hano mbona uri n'impapuro se sha ni amakuru meza nyine nari nkuzaniye nari nje mvuga vuba se wari ugiye cyangwa urabanza unganirize no baby it's okay gusa ndi kwihuta ariko wambwira amakuru meza uzanye ku mpapuro cyane amakuru meza nari nkuzaniye nawe yarebe suzi gusoma cyangwa ntabyo uzi mbikubwiye ibintu se mbona binyorogotoye nk'umukono w'abaganga ibi nibivuga ko ntwite nibivuga ko ntwite ntabwo uri kubyumva kundeba gutyo utwite bisubiremo uru rupapuro ruri kubona ruvuga ko ntwite kandi ntwite inda yawe oya hoye iki utwite inda yanjye njyewe ndatwite kandi ntwite inda yawe biba bibeshye iki none se wowe wigeze wumva nyine muri wowe utwite cyangwa kandi njyewe nagiye ngiye kwivuza bakampima bagasanga ntwite none se urumva muganga yifasha akanyoherereza ipapuro ngo uratwite bakubwira se ko ninde waguteye inda urumva ndi ikigo kiyoberwa umuntu wagiteye inda ndatwite kandi ntwite inda yawe ko wigira gutyo bebe hari ibintu ntari kumva neza tujya kuryamana kutabanje kwigurunzura gutyo cyangwa ngo umbwire ngo subyumva niba warakoze ikintu ihangane wemere n'ingaruka zacyo uzi ikintu nakubwira none aha igiki ntabwo nemerewe gutera inda muri uyu mwaka nibura tutaragera mu wundi mwaka ngo ibyo nisezeranyije mbe namaze kubigeraho ntabwo nemerewe gutera inda niba utemerewe gutera inda kuki utaretse gusambana se nta n'isoni ugira ubwo urumva icyo ari igisobanuro cyo kumva buretse gato miya buretse gato mbwira kambanze nanatekereze kwanza uwo ntabwo ari njye wateye inda umva wagaruka hano shyira uwo muntu waguteye inda umva nkubwire nanjye tega amatwi nkubwire wanteye inda mwite inda yawe kandi nimba utari uzi n'ikindi
nari nje hano nje kubikubwira ko nanjye mvuye kwa muganga ngiye kujya mu rugo nzane baga zanjye turarubana ngo ukore ngiye kuzana baga zanjye nge nawe turarubana ninde wakubwiye se ko ngiye niteguye gushaka umugore waba ubyiteguye utabyiteguye wamaze kuba papa icyo kintu uracyumva wasinge yaba wowe cyangwa yawe ntago ari nge sha wowe ni wowe ibintu bimeze gutya nta n'iyindi discussion tugomba kugirana iyo ndo irayikura baranzi njyewe miya nkuremo inda natwise iyo nda urayivanamo uwo si kuko njye nawe ntabwo twiteguye kuba ababyeyi ahubwo njye nimba hari ikintu cyatangira mfite ubu ngubu n'uyu mwana mfite aho kugira ngo mubure sha wowe nakubura ariko nawe sinakura kuri papa we mbura rero sha sinkubura ubivuze neza gumana iyo nda sibyo noneho njyewe umbure unanyibagirwe uko twigeze no guhura pfa unanjye menye ko wapfuye miya ndapfuye barakinguye unanyibagirwe ubona se ikiri iki mbona kora urebe miya ntago mpari napfuye ntago mpari tega amatwi nkubwire igihe ikintu cyadanje mufite uyu mwana sha uzi ahubwo imana wowe ugize imana ubonye umwana ngize imana njye nasabye umwana ko ibyo nasabye ntabwo ndabibona ku buryo uwo mwana umva nkubwire rero miya ibyo nasabye imana byose ntabwo umwana arimo sibyo ndasaba mu modoka ndasaba inzu nziza ngo umwana oya umwana agumana niba ari wowe wasabye umwana mugumane njye ntabwo ariho nasabye ntega amatwi nkubwire niba waryaga rimwe nageraga rimwe njye nawe ndaza turarubanamo ibyo wakoraga nanjye ibyo nakoraga tuzabihuza turarubana n'iryo rimwe naryaga uko waje ubundi muri cyumweru ntaryo wishimiye kuzamara icyumweru hano utarya njye sinjya mara icyumweru ntarya nuko rero ujya mu rugo byo baho bateka yewe ndaza turarubanamo iyi nzu wigeze ubona nteka waba udateka cyangwa udateka ibyo si none uraje ngo tubane uzabaho uti nzarya buryo utese nzahaha njye sinakoraga njya guhaha mu rugo nzaza tuzarubanamo kandi nta n'ibindi bisobanuro ndakeka umwanzuro wafashwe ngiye kugenda mfate baga zanjye ngiye kuza mbane nawe kandi ikindi wowe witegura ko papa w'umwana ko umwana yaje miya nta mwana umva ahubwo papa bebe wowe witegura ndaje sibyo miya ntabwo niteguye kuba papa ndacyapapwa nanjye miya Ivi. Ngeze se ko uri kwivugira. Nuriya muntu ngavuganaga. Ko mbona sohotse yarakaye tumutwaye iki? Nagize amahirwe agasohoka ntazagaruke. Ese miya muraziranye? Miya muraziranye? Ahubwo uramuzi? Ese miya ninde utamuzi hano? N'ubwa mbere twari duhuye twari tumaze iminsi dukundana. Ni wa girlfriend wambwiraga. Buretse gato. Nako nta nubwo ari we. Nta nubwo yigeze abera girlfriend. Twarahuye bya bintu byacu nawe urabizi, par accident tuba turaryamanye. Ngiye kubona mbona araje ngo aratwite mwana rimwe ryonyine umuntu akakuza imbere ngo aratwite ibintu wabyemera. Uravugisha ukuri miya twite inda yawe. Kuno kuri Dev nawe kubwiraga twicaye hano hanze Satani ari kutugerageza kutugabaho ibitero Satani se yo kagerageza bene wo mabere ya nyina yagiye akagerageza abisirayeli akatureka akaduha amahoro aratugerageza dufite iki ariko Dev nyamara dukwiriye gufata amasengesho nise ubu nguko yararangiye amasengesho sari bukuremo inda yayikuramo izina rya Yesu yayikuramo kwica umwana yayikuramo twiyirize mu mwaka cyangwa amezi 12 ntabwo byakora ikintu wakora ahubwo amasengesho wayafata mu kugira ngo usabe Imana imbabazi icyaha cyo gusambana kuko uramutse ukuyemo inda wowe n'undi waba wishe gusaba imbabazi byo nabikora nta kibazo ndanabikora pe ndibuze gusaba Imana imbabazi ariko ikibazo niyo nda ese Dev koko amakuru meza nari nkuzaniye ndayakubwira ndabereka kuko noneho bisebewe n'amakuru abiri avanze hari ameza yuko nabonye akazi ka shift ebyiri wenda nawe wazajya uva mu kazi kamwe ugahita tugakomezanya n'akandi aho nta kibazo mwana wenda ndebe ko ako nibura n'umwana wanamurera gusa ariko ikibazo gisigaye Dev ni kimwe cyonyine kihese uzi ko miya erega twarakoranye muri quartier
nawe se urashaka kumbwira ko mwakundanye wenda inda ni yawe Yves. Dave tuza nkubwire. Sinzi uko ndibikubwira ariko ibintu birakomeye. Mia papa we na mama we n'abasirikare. Ndabizi bagiye kumfunga. Yves ndabizi niba ari ukumfunga bagiye kumfunga byihorere bireke. Ntabwo nkeneye kubyumva. Dave naba niyo baba bagufunga uri muzima. Bavuga iki? Ko bishwe na sida. Mia nawe yarayivukanye n'abandi bana bavukana. None uri gutaka inda yonyine. Ahubwo se ubwo waripimishe nibura ngo urebe ko Dave yo n'amatama yatangiye kugenda disi. Nabyutse mu gitondo mbona kakagufwa. Cyore bise ubwo baye kide. Nagize ngo nukubera kudakora siporo kumva ubwo ni sida. Mura wagira ngo ni pasi icomye. Ahubwo ni inama nakugira. Tugende dushaka umujyanama w'ubuzima. Oya nako turashaka abantu babiri. Ni muganga na pasiteri gato. Ndeba. Meze nk'umuntu waba urwaye sida. None nta. None inzu ibyo byose banze wumve nyine nijoro ndi mumenyetso ndarara nkurura. Byararangiye. Kandi none niho ikintu gitangaje Dave. Mia! Ubwo soro mubona basi muhamagara mujyane kwa muganga mutangiye mufatanye imiti. Amoye iki ko yambwira ko nkunda Mia amoye iki kuki atambwiye ko yanduye. Ahubwo ni wowe wiyanze. Narakubwiye ngo tujye gusengura byanga. Nubyi Dave aricyo ntagukoreye. Nese uko nabonye akazi keza byansabye gusambana. Iyo ukoze neza Imana irakugorora Dave. Irumbwire ko naba nanduye sida. Ini bimenyetso urabifite dore watangiye kunanuka watangiye kubura ubwirungu ndi kubona habaye icyatsi. Dave tubanze duce kwa muganga mu gihe bimeze. Nituvayo tujye kwa pasiteri udusanga. Ndamutse menye ko nanduye sida none nahitamo. Ubwo nakwihangana. Oya tugende Dave. Ifunguzo yinjirire mu nzu yawe nyenda ataje. Olusi Dave hano ni wawe. Arya. Ahubwo funguze tugende. Dave okay uremera gukizwa se basi. Nkahita nyiratsinze se. Nyirijwe natanyira Imana nta kintu idashobora. Oya ariko sinabikwizeza. Kinini.